Yakamwana kubeshya ni iki? Ako Yaka, ntabwo umuntu wa, oya, umva Yaka, njye namwita ak'inyuma, ak'inyuma uranjyanye. Reka njye agaturuka mbere. Uranahakana. Oya, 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 Yaka. Kamaze Yaka, gusa oya, muri Yaka, agaturuka mbere. Yaka we, ntabwo njyana kambere Yaka, ngenda kukubita hasi. Ntabwo ngenda, ninjye mfata kambere. Burete se, burete mbaze mu mwange. Oya, nase urazize iki? Abya. Oya, Yaka, simbishatse. Umva chéri, ninjye wa mbere. Chéri, bimeze bite? Chéri, bimeze bite? Abya, ndi umusitari. Abya, ndi umusitari ni ukuri. Kuki ndakaje? Ndi umusitari. Abya, ndi umusitari. Kukubita n'ukuri kw'Imana. Abakozi b'Urunana TV, turongeye turabasuhuje, bifurije umunsi mwiza, ngo amahoro y'Imana abane namwe. Tuguye gitunguru metere nzovu na Yakamwana barimo kurwanira ku ndaya, bose barimo kujya kugura. Urabona ko ni ingundurano, barimo barakubitana hasi, umwe hasi, undi hejuru, hasi hejuru, hasi hejuru. Urabona ko turi mu muryango, turagira ngo tubagwe gitunguro bari ku ndaya, twumve uburyo bagura indaya. Kugira ngo amaso yawe agume kuri kamera, ugendane natwe ku Runana TV kugira ngo ibintu birusheho kugenda bibasaba cyane. Nawe utarakora subscribe, tugusaba gukora subscribe, amaso kuri kamera yawe, kugira ngo turebe metere nzovu na Yaka ku ndaya. Yaka, ndagukubita Yaka, ndagucana bye. Sinzi metere nzovu nawe Yaka. Wampaye ituru Yaka, wampaye ituru, wampaye ituru. Yaka, Yaka, Reka kunera. Ndakomanga bwa mbere wahise nkamanza. Burete arimo. Yaka, mbabarira, mbabarira, nibyo banza bwa mbere. Amukatasi. Wamukata sise. Toka. Abya, ni njye. Ni wese. Mwe muri bande? Uretse. Uretse ko umuntu afungura. Wasenze. Abakunzi b'Urunana TV, murabona ko twageze aho ngaho. Sekisa chéri. Basi reka. Yendi umwa mva muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Toka. Tuka. Se ko muri kwicana? Bambabara. Ase yakamba. Yaka, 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 wambabariye. Ubona ko metere nzovu bamukingiranye hanze, twabinjiranye inbox. Musohoke. Musohoke mwese. Musohoke, musohoke. Yaka, ntabwo umuntu ndakuboma Yaka. Yego.